Alright, reka mbifurize umugoroba mwiza, umugoroba w'umugisha mwese mukurikiye MR SEKA. Reka nizere ko rero mumeze neza mu bice byose muheremo muri rusange. Birumvikana ngarutse mu mugoroba kugira ngo agezeho update z'uburyo situation ihagaze mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no mu gihugu cy'u Burundi. Ibintu byamasikwa bidogera, ndazi kubwira ko urugamba rwakomeje kuba urugamba, by'umwihariko inkongi y'umuriro mu Burundi yakomeje kuba inkongi. Ariko kandi si ibyo gusa, ndaza kubwira ko noneho byatangiye kuvuga ko izi nzu ziri gushya ari inzu za mu bwoko bw'abatutsi zikomeje kugira mu by'ukuri zishya umunsi ku munsi. Ese ibi ngibi biraza guhurira hehe n'ukuri? Byose turaza kuba tugenda tubiva imuziri muzingo. Ndaza kubwira kandi ku byerekeye Neva, nawe ibintu byatangiye kumukomerana, situation yakomeje kugenda iba mbaya, ari no mpamvu mu by'ukuri ngo bifite aho bihuriye n'izi nkongi z'umuriro. Amataje ari gushya, ibikorwa remezo biri kwangirika, kandi igihari gikomeye cyane kiri kuvugwa nuko ibi byose biri kugirwamo uruhare n'ubuyobozi. Ndetse kandi ikindi hakaba hari gukekwa ko igihugu cy'u Burundi ngo cyaba cyarinjiriwe. Ayose n'amakuru ngira ngo tuze kugarukaho. Turazi kugaruka kandi ku bitero bikomeye cyane byabaye hano muri Kivu y'Amajyepfo. Ndaza kubwira ko mu by'ukuri uduce tugiye dutandukanye byamaze kwemezwa ko twari twateguriwe kugabwaho ibitero biremereye. Utu duce n'utuwe rero ndaje ntuve imuziri muzingo usobanukirwe muri rusange. Ndaza kubwira ko kandi hari umusirikare ngo watwirwaneho kugeza amagingo abiri kuvuga ko amaze mu by'ukuri asigara cyase wazarendo zafashe. Ese uyu musirikare ibiri kuvugwa niko kuri koko? Turazi ko tugera tubiva imuziri muzingo, ahitwa Mukoko, ahitwa Mutunda, ahitwa Ikanguri, ahitwa Nyaruhinga. Aho hose hari hapangiwe, ariko kandi hakiyongeraho mu by'ukuri n'agace ka Gakenge. Ibitero byari buturuke hano kwa Murima, byari buturuke kwa Murima, byumvikana ntago byari busige na Mikenye. Ayo namwe makuru mbafitiye. Ndaza kubwira ko kandi umutwa M23 muri Masisi ibintu byadogereye. Ahangaha bagukubite ikitwa FARDC, bahitamo guhungira muri Warikare. Bahitamo guhungira muri Warikare. Ayo namwe makuru ngira ngo mu by'ukuri tuze kugenda atugarukaho. Ese izi nzu ziri gushya ahangaha mu Burundi zo ibi ngibi bivuze iki? Ibi ngibi mu by'ukuri byo bisobanuye iki? Gusa amakuru mfite nuko inzu ziri gutwikwa ukurikije n'amajwi ngiye kukumvisha. Ukurikije amajwi ngiye kukumvisha ari muri iyi video y'iyi etage ishya. Ndakubwiza ukuri, amakuru kugeza amagingo yamaze kwemeza ko inzu ziri gushya ari izo abatutsi bahano mu Burundi ngo badafite ubwishingizi. Ese koko ukuri wari ugufite? Nyembere tubanze twumve ino video, ubundi ngaruke mu kanya n'ubundi tugira gute tubikomeza. Bakaraba nabi le Parisien iguma yafashwe. Kamere neza ushiminde bigira akorera muri muri ona makosa abatutsi bakoze mu kubaka yana atagira protection nizo biko birabafata akumva rero ubyumve neza. Iyi nkongi y'umuriro iri mu gihugu cy'u Burundi, kugira ngo byumve neza ndagira ngo tugendane neza akantu ku kandi, wumve ahantu ihuriye n'ibijyanye n'iki, n'ibijyanye n'abaturage cyangwa se abatutsi ahangaha mu Burundi. Byamaze kwemezwa ko aribo bari kwibasirwa cyangwa se inyubako zabo arizo ziri kwibasirwa. Amakuru avuga iki rero? Amakuru avuga ko ubu ni ngo hashize iminsi avuga ko igihugu cy'u Burundi cyinjiriwe. Igihugu cy'u Burundi byavuga ko ngo cyinjiriwe, ariko mu kwinjirirwa kwacyo bikavugwa ko ngo haba harimo n'ukuboko kw'abari muri guverinoma ya CNDD-FDD bari gukora ibi bikorwa byo gutwika amazu yabo mu bwoko bw'abatutsi. Ibintu nshobora kubivuga, wenda video muyu ntago mwayumvishe neza, ariko reka ngire mbumvishe aho bavuze icyo kintu. Bakaraba nabi le Parisien iguma yafashwe.
kamere neza ushimine bigira agerera rero mwireke urabona ayo makosa abatutsi bakoze mu kubaka aya mazu ako kari murakumvisha urabona ayo makosa abatutsi bakoze mu kubaka aya mazu atagira protection nivyo biriko biramufata akumva rero murabyumvisha urabona ayo makosa abatutsi bakoze mu kubaka aya mazu atagira protection. Amakuru avuga iki rero ngo aya magorofa abatutsi bakomeza kubaka ngo nta bwishingizi ngo turaza kubona ibibabaho. Amakuru avuga iki ubundi niki kiri kuba muri bice nicyo ngira ngo usobanukirwe neza rero. Abaturage bo bari kurira ariko igihari cyamaze kumenyekana nuko barira bakora iki. Igihugu cy'u Burundi kiri mu bibazo bikomeye cyane ku buryo batabasha no kuzimya inyubako nk'iyi. Ubundi bajyaga batabarwa n'u Rwanda, u Rwanda rwajyaga rubatabara ariko ubu ngubu byanze. Ucyo umuntu wavugaga ngo aya magorofa abatutsi bakomeza kubaka uri muri iki gihugu cy'u Burundi ukurikije ahantu yarari wampaye amakuru avuga ko ngo aha hantu ari mu gice kibamo abasirikare hakurya y'izi nyubako hakurya. Rero ngo bentelefonnye bamwe mu bayobozi babireberaga hakurya kure, bamwe mu bayobozi bo muri sendede FDD babireberaga he, babireberaga kure, aribwo havugwaga aya magambo ngo aya magorofa abatutsi bakomeza kubaka. Ahubwo abantu muri mu Burundi muri hehe? Abantu mukande kuri like, ariko ndashaka abantu muri mu Burundi nyarikira muri comment umbwire izi nyubako ubundi zahiye ni izande. Izi nyubako zahiye ni izande hano mu Burundi. Icyo ngicyo ugomba mu by'ukuri kubanza kugisobanukirwa. Hanyuma numara kumenya ngo izi nyubako zahiye ni izaba, uraza gusobanukirwa ese ndi kukubwira ukuri. Ndi kukubwira ukuri. Kandi ahangaha amakuru y'ukuri ukuboko kwa sendede kurimo kuragaragara muri izi nkongi z'umuriro, imbaraga nke. Hanyuma byagezaho kuzimya bibananira, imodoka irazimya biranga, bageraho batangira kurwana no gufata abaturage ngo batiyahura muri uyu muriro. Agahinda kisha abaturage buri kimwe cyose. Reba inyubako hejuru ukuntu ishya, aho hejuru reba ukuntu igurumana, abaturage bahahamutse. Amakuru avuga ko mu by'ukuri ngo ibintu byakomeje kudogera kugeza amagingo ya mu gihugu cy'u Burundi hashobora kuba hagiye gutangira delegation nshya igomba gukurikirana ibi, kuko abaturage ubwabo barimo baribaza nimba koko barinjiriwe cyangwa se nimba ari leta iri kubigiramo uruhare. Abaturage bari kubyibaza, bari kwibaza ese twarinjiriwe cyangwa harimo ikindi kibazo mu bijyanye n'umutekano. Ndabona abantu bambwira ati turi mu Burundi. Abarundi ahangaha amakuru ahari mwitonde cyane kuko igihugu cyanyu kiri mu magi. Mwitonde cyane kuko igihugu cyanyu cyakomerewe. Nimba bafite ibibazo byuko Iritabaye ishobora kuba yarinjiye, nimba basendede FDD batabasha gutabara abaturage ku buryo n'inkongi z'umuriro ziri kuba, bakabihuza n'iki, bakabihuza n'umutekano w'igihugu,
aha murumva muri abande rero, ariko ibanga nari bibi. Nimba umuntu ahagarara kuritera akavuga ati izi nyubaka abatutsi bari kubaka nta bwishingizi, mwabyumviye muri video, ndi kuvuga si bikabyo, mwabyiyumviye muri video, mwabyiyumviye. Urambwira ngo icyo gihugu cy'u Burundi gifite ayahe mahoro? Urambwira ngo ibyo mbaye hagavuga ibi byose se wamaze kubona ikimenyetso cyuko aba bahenda, aba babeshya. Icyo ngicyo cyo mugomba kukimenya 100% mukamenya ko ibyo CNDD FDD itangaza byo ni ibinyoma. Bikangaha mpave nerekeze kubijyana noneho n'imirwano yabaye, nerekeze kubijyanye n'intambara. Okay. Aha, reka twerekeze mu Minembwe, naho ibintu byakomeje kugenda bihinduka. Mbabwire uko situation y'urugamba imeze, mbabwire naho uko ibintu bimeze. Ku ruhande rwa leta ya Kinshasa bongeye gutegura ibitero karabutaka, ibitero karundura ku ngabo za M23 ndetse na twirwaneho. Bongeye gutegura ibindi bitero karabutaka, ibitero simusiga. Amakuru kuva ko guhera mu masaha y'igitondo ku ruhande rwa leta ya Kinshasa bari bateguye kugaba ibitero bikomeye, ariko kandi ngira ngo mwabonye drone wazarendo zimaze ya ejo. Amakuru avuga ko ngo wazarendo batangaje ko ngo barashe drone ya M23, ariko nyamara ibi byose ari ibikabyo cyase ari ukubeshya. Drone yarashwe ari y'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa. Wakibaza ngo byagenze gute kugira ngo iyi drone yitirirwe M23, nyamara kandi iyi drone ariyo ingabo za leta ya Kinshasa zari zohereje ngo ize gushwanyaguza mu birindiro by'ingabo za AFC M23. Iyi drone yarashwe burya ni ya FARDC operation uko yagenze nuko nguko. FARDC yari yateguye umugambi ukomeye cyane wo kurasa M23 mu bice bigiye bitandukanye byahangaha hafi na Minembwe, ariko ama operation bateguye yose agenda abapfubana kugezaho n'iyi drone yarashwe iragenda ijya kugwa mu bice biri gukontrolwa n'ubundi n'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta Kinshasa cyangwa se kwa Russia. Aribo bayifata. Bivuze ngo drone aho yarasiwe siho yaguye. Witwa Lieutenant Rigani, uyu ni umuvugizi wa FARDC, yahise atangaza ko ngo barashe drone ya M23, kandi icyo ni ikinyoma cyambaye ubusa. Icyo ni ikinyoma cyambaye ubusa. Yahise atangaza ko ngo barashe drone ya M23, kandi iyi drone uyu Lieutenant Rigani umuvugizi wa FARDC muri iriya zone yarabizi neza ko iyo drone ari ya FARDC, ahubwo M23 iyi bombarazi cyase iyirasheho iza igwa muri enewo zabo. Kanyuka nawe yatangaje ko hari drone y'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta Kinshasa yarashwe. Ibyo murabizi neza cyane, Kanyuka nawe yarabitangaje. Amakuru akavuga ko ngo iyi drone byamaze kumenyekana ndetse biremezwa 100% ko iyi drone ingabo zirwana ku ruhande rwa leta Kinshasa zari zapanze kubyuka zikora operation ku munsi w'ejo, operation ikomeye.
aho ngo bagombaga kurasa ibice harimo ahitwa Nyaruhinga, bakazamuka bakarasa ahitwa Mukoko cyangwa se Mukoko biterwa no kuhasoma, bakanazamuka bakarasa ahitwa Mutunda, ariko by'umwihariko ingabo zagombaga kuzamukira ahitwa Ikanguri, zikajya kurasa muri ibice bya za Mutunda, zikarasa Mukoko, zikarasa za Nyaruhinga. Hanyuma ibikoresho byose byagombaga guturuka kwa Murima bihita biza kurasa mu Gakenke cyangwa se muri aka gace ka Gakenke. Sinimba icyo kintu uri kucyumva neza cyane. Iyi migambi yose bapanze yarangiritse. Iyi migambi yose bapanze yo gutwika, yo kurasa yose, M23 yari yagize gute? Yari yamaze kuyitera imboni. Narababwiye ngo ubutasi bwa M23 nicyo kintu cya mbere ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa zigomba gutinya. Ubutasi bwa AFC M23, ndakubwiza ukuri rwose, buri hejuru y'ingabo za Felix Antoine Tshisekedi. Nta n'ahantu bihuriye. Ubu tuvugana rero, ikiri kuvugwa cyangwa se amakuru ari kuvugwa akomeye nuko twirwaneho noneho cyangwa se abasirikare ba Wazalendo bari kwigamba ngo gufata umusirikare watwirwaneho. Ariko ukibaza baramufata bate? Cyaciye mu zihe nzira? Ibintu byose bari kugerageza kugenda babihimba kugira ngo barebe ko bafatisha. Ariko se koko bifite aho bihuriye n'ukuri? Bifite aho bihuriye n'ukuri? Hari kuvuga iki rero?